Reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Sinzi umubare w'inshuti ufite ariko wowe urawuzi. Mu buzima tubamo bwa buri munsi, imyitwarire y'ubuntu cyangwa se imyitwarire yacu igira uruhare runini mu buryo abantu badufatamo cyangwa se batubonamo. Ni mwubwo buryo nahisemo kugutegurira ibintu byatuma abantu bagucikaho cyangwa se bakakwanga urunuka. Ubwo muri za nshuti nahoze mvuga, nyuma yo kumva iki kiganiro uraza kumenya impamvu inshuti zawe zagabanutse cyangwa se zitagabanutse. Nusanga zaragabanutse, usuzume neza urebe ko udafite imwe muri iyi myitwarire ngiye kukubwira. Nyuma yo kuyumva ushaka icyo ubihinduraho kugira ngo inshuti zawe zitazagucikaho cyangwa se abantu bakakwanga urunuka. Mu gutegura iyi nkuru nifashishije urubuga Eric Kramer rusanzwe rukora ubushakashatsi ku mibanire y'abantu ndetse n'urukundo. Ikintu cya mbere ngo gishobora gutuma abantu bagucikaho ngo ubushaka ko ibintu byose bigenda uko ubishaka. Iki rero ni ikintu gikomeye cyane. Gusangira ibitekerezo n'abandi ni ikintu gikomeye cyane mu mibanire. Mu gihe rero wumva ko ibyo ushaka n'ibyo utekereza ari byo bigomba kuruta ibindi, ngo bishobora gutuma abantu bose babikwangira, nyamara wowe wumva bidakabije cyangwa se nta n'ikibazo kibirimo. Ikindi kintu gishobora gutuma abantu bagucikaho ngo ni uguhubuka. Guhubuka mu bikorwa cyangwa se guhubuka mu mvugo ngo ni kimwe mu bintu umuntu yagakwiye kwirinda mu rwego rwo kubana n'abandi neza, kuko guhubuka ngo bituma wicuza ndetse bigatuma n'abandi bagufata mu buryo butari bwiza. Ikindi ngo ibibazo bivuka buri gihe byose ngo ntushobora kuburamo. Iyi nayo ngo ni impamvu ishobora gutuma abantu bagucikaho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ngo haba ku ishuri, haba ku kazi cyangwa aho utuye, abantu mwirirwana ngewe kubona mu bibazo bije buri gihe byose ngo bagufata nk'umuntu udasobanutse, bikaba byatuma abantu bose bagucikaho cyangwa se bakakwanga burundu. Ikindi kintu ngo ni uguhora usakuza ngo n'ahatari ngombwa. Ngo icyo ugomba kuzirikana cyo ngo abantu ntibateye kimwe, hari abakunda kuvuga ndetse ariko hari n'abakunda kuba biturije. Ngo ariko igihe uhora usakuza aho uri hose ugasakuza n'aho bidakenewe, ngo abantu ibyo bintu ntibabikunda namba, ngo nabyo bishobora gutuma abantu bagucikaho. Hano rero icyo ugomba kuzirikana ni ukuzirikana abo muri kumwe, buri bantu ukabagenera ibyo ubona bibakwiye bitewe n'uko musanzwe muziranye. Ikindi kintu kuba uri umunebwe cyangwa se kugaragaza ubunebwe. Ubunebwe ngo ni kimwe mu bintu bishobora kugaragaza kuri kuvunisha bagenzi bawe, ngo kandi ngo bibereka ko nta cyerekezo baba bakubonamo. Ngo nta mpamvu n'imwe rero ngo yatuma abantu ngo baguma kugukunda ngo babona nta cyerekezo namba wifitiye. Ngo ikindi kintu gishobora gutuma abantu bagucikaho cyangwa se bakakwanga burundu ngo ni uguhora utinyitse, ngo ntujye wisanzura ku bantu. Ngo hari abantu bitoroshye kuvugisha, ngo ndetse n'igihe ugerageje kubavugisha ngo bakerekana ko bitabashishikaje kuvugana nawe. Ngo abo bantu nabo rero ngo baba bafite ibyago byinshi byo kudakundwa no gucikwaho n'inshuti zabo. Ngo ikindi kintu gishobora gutuma abantu bagucikaho ngo ni uguhorana amakuru y'ibinyoma, kuvuga abandi bantu cyangwa se kuvuga ibindi bintu bitandukanye, kandi akenshi ibyo bintu bikaba ari ibinyoma cyangwa se bitizewe. Bishobora kukwambika isura mbi ku bantu b'inshuti zawe, ngo abantu banga abantu bagira amazimwe, ngo ubwo rero ngo biragoye kukurambaho ngo babe inshuti zawe cyangwa se baba abantu mwirirwana. Ngo rero ngo ikinyoma ngo aho kiva kikagera hose ngo nta muntu n'umwe ugikunda, ngo cyane ngo iyo ukomeza kubisubiramo ibinyoma ibintu byose uvuga bitizewe. Ikindi kintu gishobora gutuma abantu bagucikaho ngo ni uguhora unenga ibintu nta kintu na kimwe ushima, ngo ibintu byose ngo ugahora ubona ko nta kintu kibirimo. Hari abantu mu buzima bwabo badapfa gushima ibyiza abandi bakora, ahubwo bagashimishwa no kuvuga ibitagenda neza ndetse n'ibindi bitari byiza muri rusange. Ngo iyo umuntu udashima rero ahubwo ugahora unenga ibintu, ngo ntabwo abantu batinda kukwereka ko bibeshye ku nshuti, bagahera ubwo ngubwo bakuvaho n'aho uri ntibifuze kuba bahakandagira. Tubashimiye ko mwakoze subscribe cyangwa se ukaba nanone utarayikora, manuke gatureba hari ikimenyetso cy'umutuku byanditsemo, numara kuhakanda ukore no kunzogera kugira ngo inkuru zose tuzakora zizajye zikugeraho ku gihe. Turagushimiye.